Umusore w'umunyamujyi yakundanye n'umukobwa w'umunyacyaro, noneho bukeye umukobwa azindukira mu mujyi ajya gusura inshuti ye y'umuhungu. Nuko umusore aramwakira, amuzanira ibinyobwa byinshi birimo amoko atandukanye, harimo inzoga na za fanta, harimo za coca, sitoro, martini n'ibindi. Bumva n'indirimbo zinyuranye zo hirya no hino ku isi. Noneho umusore abaza wa mukobwa ati, ari z'amadusi se, ari z'amazuke, ukunda izihe? Umukobwa ati, byose ndanywa.